Maze ahubwo yari kukimuteranya yindi gusenga Imana ntaduteze ibibazo hari ahantu.
nukuri mukakarakazi umva yanyemeje nanjye ariko ashobora kuba akunda umuhungu we byiborerwa umwana w'umuntu nako ntashobora aramukunda birenze urugero warakabya pe ntabwo ari ugukabya ku mwana w'umuntu uzi buriya hagize uzagakora sipayira niyo yaba ari se wari bamukubwira umukazana agarutswa n'igitambambuga yaba yumva ari bwo buryo bwe ariko reka mubwire hari akantu kandi nibagiriwe mu rugo kandi ni akantu k'ingenzi ngiye kukaza arasoze na mama ndumva mukumbuye ariko nawe ujya wihagarara ubundi ubwo uri mu biki umunsi nzigendera si uzi ko nzaguma aho ngaho sinzashaka umugabo cyangwa nkasanga na mama ariko uzi ko wasaze we nagukuca nawe wayitegure ariko ubanguke sawa kuganza umuntu w'umugabo nkawe uratinyuka wowe ubwawe ukaza ukankandagira hano mu rupfu wanjye ariko mukecuru ubu unose urabona hano mpaje ari ubwa mbere ntabanje ntahazi mbese nje bintunguye uruzuye cyangwa ntabwo uzuye ganza njya mbona uri n'umusazi igihe ntazi ibyawe none ugenda ukuntu ayo mukecuru narakoroheye njye ntabwo wigeze nguteza urwasezera cyane njye bikinze nyano ntabwo ari ukuntu ari bukumbuye cyangwa yari ari bukumbuye usanga ni iki njye nje hano njye gushaka Vanessa ngo Vanessa se ni inzira igana ku ijisho se ntabwo umunsi muzi se ni Lucky ni Mutoni ni Soso ni nde Vanessa uramuzi byanze bikunze ndabizi njye nabihuriye njye nihamagariye Soso yumvise mubaje bya Vanessa hano Vanessa aherereye arambwira ngo ntabwo agize Imana ngo yanabura ngo akaburirwe yegera ngo Vanessa ni wa wundi se w'umurozi numvishije bavuga ese we ubundi ni umupfumu wawe n'ubu ngubu rero niyo Vanessa ndi wumvuga kubera ko yarabuze nimero ye ntabwo ikibaho na musaza we yaramubuze gutanga amatangazo ahantu hose kandi noneho igikurikiwe njye nawe na soso nkimubaza ibyo ngibyo bya Vanessa arambwira ngo ahubwo nawe bihuriye ngo yanamwicira cyangwa akatuma aburijwe iregero ubwo se uri gutumbwira ngo ntabwo ubizi none se wa muhungu warasaze wataye umutwe ubundi kubera icyo utiyakira utangiye kumbaza iby'abo bapfumu abo bapfumu bawe nanjye duhuriye hehe mbye mbazi kandi mukecuru nubwo nkubwira ibintu ukiterera hejuru nkumva byose bashaka kugira nk'umuntu utanabizi ntugire ngo n'amafaranga yanjye byararangiye ugomba kumenya ko byanze bikunze nawe ugomba kuzararyoza ariko se reka nkubaze ganza ubu uragarutse wongeye kuza guteka imitwe hano waje uteka imitwe mutwe wawe ushyuhije ngo tuguhe amafaranga uzaho ngo rakari ntiwagiye wiruka nitwe tugiye kuyaguha wirukankanwa ganiye ngo nteka imitwe ariko umukecuru nteka imitwe gute ngiye hamagara ngo Vanessa ngo wigire Lucky byaragupfubanye genda gake ya leta yarapfubye nyine ibyo nyine ubita ko byapfubye ubu none nibwo nkuziye none se ubundi wasabaga amafaranga ubu ni ibintu bibiri numva ubu none ndashaka Vanessa nkamenya ahantu aherereye hanyuma iby'amafaranga nabyo ikibazo ni cyose rero ugiye kuturya amafaranga y'ubusa kira gihe ganza buriya wowe ntiwabibonye noneho ubu wabishyize ku murongo cyane ubu byagiye ku murongo cyane ubu rero nibwo nkuziye rero noneho ubu utangira ibyo warukanuye ntekereza uzabona sawa ntacyo ubwo tuzabirebe nyine imitwe yawe ndayirambiwe ahubwo nari nzi ko njyewe uzi ubwenge utanagaruka hano kuko ntangajwe no kubona uza hano Lucky urabona mukecuru ibintu wahambwiye ni uguhora se ko mumpamagaye none se mukuru wawe ari hehe mutoni se mutoni nyine hari ahantu agannyeho gatoya ntabwo ahari ntawe uhari nose ko nagira amafuriya kiriya gitenge ntawe uhari rero murihangana ubwo rero ni wowe ugiye kukimesa genda ukimese ni ukucyane ariko mukecuru muri uyu mugoroba ko mubona bunije mwarize tukazajya ifure ejo ku mama umwenda wagira aho udafuze rero hasohoye ejo ntitwawe ufure ubundi iri joro ariko muri murara n'uwambaye kubera ko umutoni adahari genda ugifure ariko mukecuru no gushaka kwiyenza si gusa ndashaka kurara nkizi ko cyumishwa n'umuyaga nka nakizinga nka kibikari mbese mwaretse tukazajya ifuresho kikumishwa n'izuba oya ariko mukecuru muri no kwiyenza pe si gusa sinzi wenda niba hari n'ikindi kintu mushaka mwambwira nka kiba ariko mukareka kwiyenza rwose ariko ubwo wumva ibintu uba wivugishwa wenda ubwo si byo ni ibi si ko wivugishwa ukagira ngo rwose gute wumva reka mubwire igihe mvure igitenge kano n'icyambere simusaba icya kabiri ndategeka
kujyana ufurira imyenda ariko mukecu umva ngubaze kandi usubize umbwize ukuri urumva agiye ashobora kubura umugore habura amafaranga y'impano nabahaye hanyuma agiye ngagenda aranga natuza nkaryama gusa ni ukuvuga ngo byanze bikunze mugomba kunyishyura yaba amafaranga yanjye iby'umugore ibyo bisa nkaho byanarangiye nta nubwo akiri umugore wanjye cyangwa hakuzira amenya ngo nanjye mbakoreye akantu ntashaka ngo ajye muri gereza amenya ko mba muri gereza ariko mutandi imideli ariko noneho uranyumije niko ganza ntasoni ko mbona unziye urinduza kunyaka amafaranga narayakugujije urinduza kunyaka amafaranga njye umukobwa nigize mukwima ubundi bite byawe ko numva watangiye kubyimbya umutwe cyane bite umva mukecu umva nkubwire rero noneho ikintu utaruzi sibyo ubu nakuzi nta kuryama mbese ubu ni wenziye icya mbere cyo namaze kumenya ko umwe amafaranga muyafite ntimwagurishije inzu yasko iranze mwagurishije byanze kunzana rero miliyoni yanjye kandi menye ko no kwinyishyura igomba kwikuba kabiri aka ngaka urumva uri yeme none iranze inyubako wowe washyizeho n'igicuro ntabwo tuburana ndakubwiye ngo ubu ndakuzi ugomba kuyanyishyura cyangwa byakwanga aho nakubwiye nakwemera nkagira hasi ariko ubundi ko numva nkanga ganza bite byawe ubundi nakubwiye ngo ugabanye umutwe ureke no kuwumbyimbya iriya nzu nyubako kandi bashyizeho hano ni kino urumva hasa noneho nibyo umva nibyo umugore bivuye urumva ubundi ushaka amafaranga ariko nk'uyu muvuga ngo